Kera Bakame yacuditse n'impyisi, biranywana, birabana, bishyira kera. Ariko Bakame ikababazwa n'uko impyisi iyirusha ubukungu. Bukeye Bakame ibwira impyisi iti: "Reka ducuruze impu, ubukungu bwawe burushaho kwiyongera, ndetse nkugurize ibintu byo gutangiza, nzajye nkungukira." Impyisi irabyemera, bitangira gucuruza impu. Zimaze kugwira, bijya kuzicuruza mu mahanga, inyungu ikabika kwa Bakame. Bakame imaze gukungahara irirwaza, bwa bucuruzi burahagarara, ariko impyisi ntiyabyitaho. Hashize iminsi, Bakame irazinduka no kwa mpyisi iti: "Yemwe abo kwa mpyisi, mwaramutseho?" Impyisi iti: "Bwakeye Baka." Bakame irihangana, irarikocora iti: "Nta miramukire yanjye, baraye baducucuye, badusahuye, ntibadusigira na busa." Ubwo impyisi igwa mu kantu, mbese isa nk'ikubiswe n'inkuba. Bakame ibonye ko impyisi ibuze aho irigitira, irayishukashuka, iyibwira ko izabiyishyura. Bakame iragenda, ifukura icyuzi, yororeramo amafi. Amaze gukura, ikajya ijya kuroba ayo yirira. Hashize ukwezi, impyisi ijya kwishyuza Bakame ibintu byayo. Bakame yakira neza, yikoza munsi y'urugo, iroba amafi 10, iraza irayateka, iyavanamo umufu uryoshye cyane, maze yegereza impyisi. Mu mwanya muto impyisi iba irakomba imbehe. Irangije iti: "Shahu Bakame, ibintu biryoshye bitya ubikura he?" Bakame irahaguruka, ijya kuyereka icyuzi cyayo iti: "Ugende ufukure nk'iki, amafi azimezamo." Warupyisi igeze imuhira, sinakubwira ukuntu yarimbaguye umusozi mu mwanya muto. Imaze kuyoboramo amazi, itegereza ko amafi yazamo, iraheba. Nibwo igiye kwa Bakame irakariye cyane. Igezeyo, Bakame yisomye ku nkangaza y'akataraboneka. Kwibuka icyari kiyizinduye biragatabwa. Imaze kuryoherwa cyane iti: "Mama we, ibi se byo wabikuye he?" Bakame iti: "Ukagira urutoki rwose, ukabura inzoga y'ubuki? Hoshi, genda utemagure za nsina zose, amakakama azivuyemo uyashyire mu kabindi, amarimo ibyumweru ibyo 3, maze uzasomeho wiyumvire." Impyisi iragenda, ibigenza nk'uko Bakame yayibwiye. Ibyumweru 3 bishize, igotomeraho, maze ururimi rurababuka, inkanka ziratenguka, umujinya urayica, ifata umufuka no kwa Bakame ntiyasuhuza, ihita igafata, igashyira muri wa mufuka, ijye kukaroha. Igeze mu nzira, yibuka ko yibagiwe urujigo rwayo kwa Bakame, iratura, isubira inyuma yiruka. Ingeragere iza kunyura hafi y'uwo mufuka. Bakame iti: "Uraho ngeragere?" Iti: "Uracyabaho Baka? Ese urakora iki muri uwo mufuka shaho?" Bakame iti: "Ntiwamenye ibyanjye? Ubu banshyize muri iyi ngobyi ngo bajye kunyimika, njye ntegeka utunyamaswa turi hariya hirya hakurya. Nicyo gituma bagiye bampetse, nyamara simbishaka, ariko ntibabyumva." Ingeragere iti: "Shyuu, ukivutsa umugisha nk'uwo, reka nigiremo niba utabishaka." Bakame ibanza kwangira, nyuma iti: "Ngaho jyamo, ariko urampemba." Ingeragere irahambura wa mufuka, ivanamo Bakame, maze iwinagamo. Bakame si ukukanira, iradanangira. Irangije iti: "Ngiye kuguteguriza." Muri ako kanya impyisi biraje, ibatura umufuka ngo girigiri. Igeze hirya iti: "Ariko noneho ko biremereye cyane, iyi nkingi ni iki? Ay'ubusa, ariko ndakuroha, dore igihe wambeshyeye." Ingeragere ngo ibyumve iti: "Reka mpyisi, sindi Bakame, nshyira hasi nigendere." Iraboroga cyane, ariko impyisi ntibyumve, ahubwo ikayisubiza ngo: "Dore aho wambeshyeye, ubwenge bwawe ndabuzi, umunsi ntarengwa n'uyu." Iragenda no mu manga ngo po! Ingeragere iniha rimwe, igera mu kabande itakirashya. Impyisi itaha yizeye ko igiye kwirira ya mafi ya Bakame no kwinywera ya nzoga y'ubuki. Ku mugoroba ntitarabukiyeyo, isanga ka Bakame kidundaritse ku nkombe y'icyuzi cy'amafi yako kararoba. Biheye gihinguka aho, Bakame iba yayibonye. Bakame iti: "Warupyisi, ntunyegere, ntabwo abatarapfa nkawe bagomba kwegera abavuye ikuzimu nkanjye." Impyisi irumirwa, igira ngo koko Bakame yazutse. Ishya ubwoba, itekereza ko wenda ihamye aho yapfa. Irirukanka. Irahunga izinukwa ityo kuzongera kwikorereza Bakame no gucudika nayo. Si njye wahera, hahera Bakame na Warupyisi.